aje gukira gute wakiriye ku bitaro baragusengeye byagenze bite nakiriye mu masengesho nakiriye mu masengesho kubera ko byagezeho ibitaro bibura indwara birananirana biba ngombwa ko habaho gusenga nuko Imana irakora impamvu ndi maguru mashasha atandukanye n'ayandi nari mfite mbere yes munsi wa mbere wumva ko murumuna wawe yagiye muri sekida wabyakiriye gute hanyuma umunsi agaruka wabyakiriye gute imutanga imutanga mu maboko abanyabyaha baramubamba asohoza ibyanditswe kuri we imutanga kugira mwavuze ngo murabarame ese kuko utavuze ngo urumuririmbye ariko uvuga ngo urumurame duhere kuri Elise aba murabaririmbye abaramye kandi muvukana ni impano mwakuye ku babyeyi cyangwa ni impano Imana yabihereye gusa mwasanze mwifite tugaruke gato kuri Elise hari ubuhamya afite benshi bamaze kubona kuri ku mbuga nkoranyambaga ariko tugarukeho gato hageze umwanya uradeviya gato ujya mu ndirimbo zo twakwita sekira ariko uyu munsi waragarutse niki catumye wongera kugaruka ntiwarukwiriye mwami kufira munyabyaha wari wazimiye nari mu mwijima mwijumuramo zizi ibicumuro byanjye nakoze nari umukomene uzuye ishari yesu angiririmba bazarakira ntiwarukwiriye mwami kumfira ye munyabyaha wari wazimiye nari mu mwijima mwishumuramo zizi ibicumuro byanjye nakoze igihe rero yakoze iyo ndirimbo izo zari impamvu zishobora gutuma atabimbwira arabimisha so umunsi mbimenya bwa mbere nabonye coming soon birambabaza yansubije n'imbaraga nyinshi arambwira ngo nabitekerejeho cyane ansubije gutyo rero numvise nta kindi nakora ndamubwira ati oke ngo wabitekerejeho cyane mani izabane nawe igihe cyo kubivamo nicyo gihe bitantunguye wari uzi ko azagaruka nari nzi ko azagaruka kuko igihe yabigiyemo ujya kugaruka wagize uburwayi ese buriya burwayi hari sano bufitanye no kugaruka kwawe bibiri kamanani uninuwe unifinyage bwana kama upenda vyo ipe moyo wa nyama uliopondeka moyo uliotulia na unyenyekevu bitatu ariko ntabwo nabimubwiraga nabimubwiye nyuma Elise kuba baragusengeye bakagufungira inzira byaragufashije jyufatunga jyutekereze kuri so babazi wihutire kumwimika mu mitima yacu dushimiye abantu bose twataramanye kandi baba umugisha mwinshi hanyuma tuboneyeho n'umwanya wo kubatumira mu giterane cy'umuvandimwe kuberize kizaba ku cyumweru 11 z'ukwezi kwa gatandatu
kizabera umoja muri Harvest tuzaba turi kumwe n'abandi baririmbyi batandukanye barimo mu Bogora barimo Nyambibi n'andi matimu atandukanye abarizwa hakurya hariya rero kuza kwifatikanya na bizaba ari umugisha ukomeye ni igiterane cyo mashimwe igiterane cyo gushima Imana ku by'Imana yakoze nica Elise tuzaba turimo dushima Imana yamukijije ikamukiza mu buryo bw'umubiri ndetse ikanamugarura no mu nzu y'Imana. Kwetu Talanta TV, home of talents. Komeje kuba ikaze ku biganiro bya Kwetu Talanta TV, twizera ko muri benshi mukomeza kudukurikirana kandi twizera ko ibiganiro byacu bikomeza kubafasha kwegera Imana. Muri kano kanya muri kumwe na Claude Banane kuri microphone mu kuri kamera turi kumwe na Patrick rero dukomeje kubaha ikaze. Nkuko mubibona rero dufite abatumirwa murimo kubona kuri kamera abatumirwa badasanzwe abashitsi badasanzwe. Reka imbere ko dutangira kuganira tubanze tubaha ikaze. Karibu cyane batumirwa. Asante. Namahoro. Namahoro. Yego reka duhere kuri mwene data wibwira barimo kudukurikirana. Ni twa bukuru Elise ndakijijwe ndumuramye urumuramye karibu cyane Elise asandi cyane nizere ko tuza kugira ibihe byiza byo kuramya Imana cyane kabisa yego reka mwere data wundi nawe tumuhe kaze kugira ngo atwibwire amazina nitwa Ndeze Felix nanjye ndakijijwe ndumuramye uyu ni petit frère murakoze cyane twari dusanzwe dutumira abantu batavukana ariko muravukana mu mubiri kandi noneho mukongera mukaba abaramye twishimye cyane kubakira reka imbere ko dutangira tubaha akanya gato mutunyurizeho mube nk'abaramye Imana nko minota ibiri hanyuma turakomeza yes Yesu yakoze ibikomeye ashimwe Yesu yakoze ibihambaye ashimwe Yesu yakoze Yesu koze cyane. Amen. Anizere ko arimo kudukurikirana batangiye guhaguruka aho bari. Mutwibwira mwavuze ngo murabarame. Ese kuki utavuze ngo urumuririmbye ariko uvuga ngo urumurame? Duhere kuri Elise. Kuririmba bitandukanye no kuramya. Ibintu bibiri bitandukanye. Arashobora kuba umuririmbyi n'ubu muramyi. Kuko kuririmba ni impano. Kuramya kikaba igikorwa cy'abakristo. Gihoraho cya buri munsi ashobora kuba uri umuririmbyi ariko utari umuramyi rero njyewe ndi umuramyi nkabihurizamo no gukora umurimo wo kuririmba hari icyo wakongeraho nk'uko yari abivuze kuririmba abantu benshi ni abaririmbyi ariko ntabwo ari abaramyi kuramya rero ni ubuzima bw'abantu bamenye Imana hanyuma twitwitiza injyana yo kuririmba cyangwa se twitiza kuririmba mu buryo bwo kuramya Imana ariko mu bisanzwe kuramya Imana ni ibintu byinshi ariko icyo navuga twe dukora cyane ni kuririmba turamya Imana niyo mpamvu twavuze ngo turabara murakoze cyane tugarutse kuri Elise watangiye kuririmba uramya Imana kuva ryari nabitangiye nkiri muto ariko ahantu nagiye nta
ntangira kurimba ku gatuti materaniro ni vuba za 2018 gutyo uyu ni wa wanyigishije kuririmba ni nk'ico gihe nabitangiye mwebwe ikibazo nico nyine mwatangiye kuririmba ryari okay njyewe ubuzima bwanjye bwose donc menye ubwenge nakuze ndi umuntu wo mu makorari so ariko gufata wenda kamvuge mikrofone kuririmba nabitangiye 2014 icyo gihe natangiye kuririmba icyo gihe nigaga muri interne ariko byari bisa nkaho bikiri hasi cyane ariko icyo gihe nibwo natangiye kuririmba nkajya imbere y'abantu nkaririmba gake gake so bigenda byaguka murakoze cyane kuba muri abaririmbyi abaramye kandi muvukana ni impano mwakuye ku babyeyi cyangwa ni impano Imana yabihereye gusa mwasanze mwifite impano yo kuririmba navuga ko ahanini ishobora kuba iva ku babyeyi kuko gusa sinjya menya uwo ari we neza iyo nkurikiranye amateka yabo nsanga ari papa ari mama bose barabaririmbye ariko cyane cyane mama ni nkawe wabishoboraga cyane so urumva ni impano iva ku babyeyi ariko kuvuga ngo dufate icyerekezo cyo kuyikoresha umurimo w'Imana nabyo kandi nibo babigizemo uruhare ko twe twamenye Imana dusanga n'ubundi ababyeyi bacu bakijijwe hari abakozi b'Imana papa ni pasta so dukurira muri ibyo ngibyo kugeza tumenye Yesu rero dutangira natwe kumukorera ese ni mwebwe muririmba babiri gusa cyangwa hari abandi muvukana nabo baririmba Elize aya ni twebwe babiri bamaze kuvumbuka ariko ntekereza ko n'abandi bagihari bari bakiryama nyifano ego murakoze cyane tugaruke gato kuri Elize hari ubuhamya afite benshi bamaze kubona kuri ku mbuga nkoranyambaga ariko tugarukeho gato hageze umwanya uradevia gato ujya mu ndirimbo zo twakwita sekira ariko uyu munsi waragarutse niki cyatumye wongera kugaruka ikintu cya mbere cyatumye nongera kugaruka no mutima n'Imana nibyo bintu byonyine mutima warakuganirije Imana yagutumye abantu byagenze bite ntabwo Imana yantumye abantu ahubwo natekereje ku Mana mfata n'umwanya wo kwitekerezaho cyane aba ari byo bituma nongera gufata umwanya wo kuvuga ngo ni igihe cyo kugira ngo nongere ndamye Imana mbimbaze munsi wa mbere wumva ko murumuna wawe yagiye muri sekida wabyakiriye gute hanyuma umunsi agaruka wabyakiriye gute arakoze munsi wa mbere byarantunguye byarantunguye kuko ajya kubikora ntabwo yigeze anabinganirizaho na gato ariko impamvu atabinganirijeho yarazi ko ntabimwemerera kuko hari uburyo twari tuziranyemo nk'uko yabivuze atangira hari ukuntu abantu bavukana ariko ntibaturane cyane kubera impamvu z'ubuzima ariko igihe twabanye nicyo gihe naje kuvumbura ko afite impano yo kuririmba urumva njye nari maze iminsi ndi umuririmbyi none ntangira kumutoza ntangira kumukundisha kandi ntangira no kumuhereza umwanya ko twarabanaga muri korari kugira ngo aririmbe hanyuma tuza kongera kandi gutandukana nyine kubera za mpamvu kandi z'ubuzima kongewe nari ngiye ku ishuri igihe rero yakoze iyo ndirimbo izo zari impamvu zishobora gutuma atabimbwira arabimisha so umunsi mbimenya bwa mbere nabonye coming soon birambabaza birambabaza cyane fata umwanya wo kumuhamagara ndamuhamagara namubajije ikibazo kimwe naramubajije ngo se ibi bintu wakoze wabitekerejeho
kuko numvaga ageje imyaka yo kuba mukuru arambwira ngo nawe icyo gihe rero yari ari muri mudi yo kubikora cyane yansubije n'imbaraga nyinshi arambwira ngo nabitekerejeho cyane ansubije gutyo rero numvise nta kindi nakora ndamubwira ati okay ngo wabitekerejeho cyane nani zabane nawe ariko icyo gihe rero urumva byarantunguye hanyuma igihe cyo kubivamo nicyo gihe bitantunguye wari uzi ko azagaruka nari nzi ko azagaruka kuko igihe yabigiyemo nafashe igihe kinini cyo kumusengera kandi ntago nasengaga imana nsengera ikindi nasengaga imana nyibwira ibintu bitatu ariko ntago nabimubwiraga nabimubwiye nyuma icya mbere nasenze imana nsaba ko imana imurinda kandi imana yarabikoze kuko yabigiyemo ariko ntabwo yishoye mu bintu by'ibiyobyabwenge n'ibindi icya kabiri nasenze imana mfunga inzira nasenze imana mfungira inzira funga zo gukomeza mu gukomeza donc nasengaga nkabwira imana ngo nabatera nkunga ndabagaritse mu izina rya Yesu donc naramusengeye kuba rero yaragarutse ntago byantunguye ahubwo numvise ko imana ikoze ikintu nasengeye donc narishimye cyane igihe yagarutse rero irize ko babara gusengeye bakagufungira inzira byaragufashije yongeye navuga yuko inzira zo zokomeza umuziki n'abaterankunga bari bahari ariko byabaye ngombwa nyine ko ndeka bimwe kugira ngo nkore ibindi umwana w'ikirara amaze kugaruka mu rugo bateguye umunsi mukuru ese hari ibintu yavuze ngo babage ikimasa bategure iki uyu munsi yaragarutse bukuru akaririmbo jiste ko gushima imana ko murumuna wawe yagarutse rero amaze kugaruka nagize amashimwe menshi hanyuma ahantu nari ndi narashimye cyane ku buryo nyine nubwo ntabivugaga mu buryo busa nk'ubwimbitse ariko nashimaga imana ahantu nari ndi nkavuga imana ushimwe kuko wabikoze hari ibintu rero imana ikora umuntu akumva afite indirimbo nyinshi zikaba nyinshi cyane tunyurizeho nk'imwe zikaba nyinshi waririmbye muri icyo gihe cyangwa ifite ubu ngubu igihe rero yagarutse rero hari indirimbo nari ndimo ndirimba indirimbo ivuga ngo ndashima umwami wanjye wabaye umuza w'abana ndashima umwami wanjye wabaye umuza w'abantu n'imana ntare ya yuda yaranesheje yakojeje satani kimwaro ntare ya yuda yaranesheje yakojeje satani kimwaro yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo yabaye nk'igiti cy'inganzamarumbo murakoze cyane satani yagize neza Elize ujya kugaruka wagize uburwayi ese buriya burwayi hari isano bufitaniye no kugaruka kwawe njye navuga yuko mbona nta sinjye mbimenya neza ariko njye mbona hamwe nk'aho nta sano bifitanye kubera ko uburwayi bwo bwabaye njye namaze kugaruka muri gospel ubu wari waragarutse deje ariko nyine kubera ko ari ikintu cyahise gitrendinga mu bantu aba ari cyo kintu nyine gihita kigaragara nk'aho ariyo yabaye impamvu yo kugaruka ariko biriya byose hari impamvu yabyo ubu bwayi bwari bumeze gute mu ncamake wari warwaye iki nabyita nk'aho yari pararize ni pararize nari narwaye y'amaguru ariko igice amaguru yombi igice cyo hepfo munsi y'amavi ngira imana sinarwara igihe kinini
ngo hari igihe gitoya ariko Imana iza kumfasha ndakira. Waje gukira gute, wakiriye ku bitaro, baragusengeye, byagenze bite? Nakiriye mu masengesho. Nakiriye mu masengesho kubera ko byagezeho ibitaro bibura indwara birananirana, biba ngombwa ko habaho gusenga. Nuko Imana irakora. Impamvu ndi maguru mashasha atandukanye n'ayandi nari mfite mbere. Yes. Erize uyu munsi hari abakigerageza ibyo wari wagerageje. Hari abavuga ngo gospel ntabwo ihemba nka sekira, ugasanga bari gushaka kujya muri sekira kugira ngo babone ayo mafaranga. Ese ubutumwa wagenera abantu bagifite icyo gitekerezo ni ubuhe? Sinavuga cyo umuziki wose urahemba na gospel irahemba cyane, ahubwo noneho gospel akarusho niyifite mu umugisha kuko ari ibintu by'Imana. Nibyo birimo umugisha ukomeye. Ariko sekira yego urashobora kugira amafaranga ariko udafite agakiza muri wowe, ni ibintu biba biri aho nta kintu biba bimariye abantu. Ni ibintu biri aho bidafite umumaro muri sosiyete, bidafite umumaro no mu buryo bw'ubwami bw'ijuru. So rero ni isi ebyiri zitandukanye. Abantu bakora sekira n'abakora gospel baratandukanye, ariko njye navuga ko umuntu uwo ari we wese wagira impano yo kuririmba yayikoresha muri gospel, yayikoresha muri gospel. Kubera ko iyo ugira amahirwe ukaba warahawe impano yo kuririmba utari ikintu watanze, ugomba kuyikoresha nyine uramya Imana. Urakoze cyane. Ese wowe icyo gitekerezo ni kiriya kuzamo cyo kujya muri sekira, cyangwa ni ubuhe butumwa wagenera abantu? Hari abakora gospel ariko bakayikora batizeye ko izabageza kure, ariko uyu munsi dufite abantu batunzwe na gospel ibahemba neza. Ubutumwa wagenera abantu bafite icyo gitekerezo ni ubuhe? Wenda ngewe icyo ndi buvugeho muri ubu, ndabivuga muri ubu buryo, hari itandukaniro ry'ibintu bibiri. Hari itandukaniro ryo kuririmba, hakaba n'itandukaniro ryo gukizwa. Donc njye uko mbitekereza, ava yuko umuntu aba umuririmbyi wa gospel agomba kwanza kubanza agakizwa. Umuntu aramutse aririmbiye Imana akijijwe ntashobora gutekereza no kubivamo. Ariko iyo umuntu aririmbiye Imana adakijijwe yita cyane ku bifatika, kandi umugisha ukomeye ni ukumenya Imana. So iyo umuntu rero abikoze akijijwe ntashobora no gutekereza ngo azakizwe. Buriya niyo mpamvu n'abantu benshi bahora babikomperinga. Ni ibintu abantu batagomba gukomperinga. Ntabwo abaririmbye muri gospel bagomba kwikompara n'abaririmbye muri sekira. Ni isi zibiri zitandukanye. Haleluya. Imana rero ifite gukora inyuze mu bintu bito cyangwa ibinini, ariko ititaye cyane ngo umuntu ni umuririmbyi cyangwa se si umuririmbyi. Imana rero igirira neza abantu bayubaha ititaye ku mpano bafite. So icyo ntekereza njyewe, ntekereza ko umuntu ashobora gukorera Imana mu murimo wo kuririmba muri gospel, hanyuma Imana ikamuha umugisha, ikamugirira neza, ikaba yamuha amafaranga cyangwa ikamwitura ikindi kitari amafaranga. So ni ibintu bibiri rero nta kompara. Hanyuma nanjye rero igihe kimwe hari umuntu yigeze kumbwira, ni umurundi aba mu mujyi Nairobi, hanyuma akora secular music. Arambwira ngo yambonye mu rusengero, arankunda, ashaka ko dushobora gukorana indirimbo. Ndamuhakana amubwira ko ntakora indirimbo ya sekira. Arambwira ngo nawe ngo yari afite kumpa kondisiyo ko kugira ngo dukorane indirimbo ngo tugomba gukora indirimbo ya sekira. Ndamubwira ntibibaho, ntibishoboka. Noneho atangira kunyumvisha uburyo ki ibyo bintu dushobora kubijyamo bikampereza amafaranga. Ndamubwira ngo ubuzima mbayemo ntabwo ari ubuzima bukomeye cyane, ariko uko meze Yesu arampagije. Iyo ndi kumwe na Yesu niyo nagira icyo nkenye, ndi kumwe na Yesu numva ubuzima bwanjye bufite amahoro. So icyo gihe rero urumva ntabwo nashoboraga kuba nagereranya ubuzima
bwo kuririmba sekera n'ubuzima bwo kuririmbira Imana niyo ngeze mu rusengero gusa nkaririmba njye numva ibibazo ufite byose birangiye murakoze cyane ni ikintu abantu benshi muri iyi minsi kigoye ntabwo bagitahura barareba abaririmbyi bisi bari muri sekera bakigereranya ariko nizera ko bashoboye kumenya ko nta nisize ibiri zitandukanye ni imyuka ibiri itandukanye nta kwigereranya so ndabashimiye cyane ndabashimiye cyane kubona mwafashe umwanya mukatuganiriza kandi nizeye ko amajambo avuga iwe hano hari abo agiye gufasha so tugiye kubaha umwanya wo kuramya Imana mwisanzure nta kibazo none turi kubabaza muramya Imana uko mushoboye kose n'abadukurikirana nizera ko baza gufatikanya natwe karibu cyane Thanks. Yeah. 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 Yes. Ni muri Yesu Kristo bumi babaru yeno mu rupu. Imana iyungiyemo natwe ni abayikitubaraho ukiranirwa kwacu ni muri Yesu Kristo mumi babaro yeno Jesus, oh, what's cool?
Rutari, rumu kwiye,
Imbasgima. Ben Kazibiri, do him by Zima no Murugo with you. And Matu Sauce. Kwiheba nshuti humura Umwami Yesu yaranesheje Ibyo ubona byose bikugose Uhumure Yesu muri kumwe We kwiheba nshuti humura Umwami Yesu yaranesheje Ibyubona byose bikugose Umure Yesu muri kumwe We kwiheba nshuti humura Umwami Yesu yaranesheje Ibyubona byose bikugose Umure Yesu muri kumwe Amahoro, amahoro, Yesu atanga, aduha kubeja ibibazo, tukabibona ibitariho, tukagendera mu mutsinzi, amahoro, Yesu atanga
Hallelujah. Hallelujah. Bihamya ko yasagira neza aho yakoze imirimo twa tutari kwishoboza dufite ibihamya ko yasagira neza yakoze imirimo twa tutari kwishoboza yavanye Dawidi unama aho imugira umwami wa Isiraheli Yavanye Dawidi munama imugira umwami wa Isiraheli nuko gusa Yavanye Dawidi munama imugira umwami wa Isiraheli Yavanye Dawidi munama Yavanye we Yavanye Dawidi munama Kuru yawe iramenyekanye igitabo cawe kiranditswe iyo inkuru yawe iramenyekanye igitabo cawe kiranditswe Igitabo cawe kiranditswe iyo inkuru yawe iramenyekanye Igitabo cawe kiranditswe yakirwa inkuru yawe yawe iramenyekanye Igitabo cawe kiranditswe inkuru yawe inkuru yawe iramenyekanye Igitabo cawe kiranditswe inkuru yawe iramenyekanye Igitabo cawe kiranditswe kuko we kuko uyu munsi ineza y'Imana irarari wawe kuko uyu munsi ineza y'Imana Turayinga tureza uratwibuka twararaze ijambo ry'Umwami
washize ibanga ryanje nawe yaramani cyo gukundira utameze nk'abantu washize ibanga ryanje nawe twataramanye kandi bamugisha mwinshi hanyuma tuboneyeho n'umwanya wo kubatumira mu giterane cy'umuvandimwe kuyize kizaba ku cyumweru tariki standatu cumi n'imwe z'ukwezi kwa gatandatu kizabera umoja muri Harvest tuzaba turi kumwe n'abandi baririmbyi batandukanye barimo Mubogora barimo Nyambibi n'andi matimu atandukanye abarizwa hakurya hariya rero kuza kwifatikanya natwe twese bizaba ari umugisha ukomeye ni igiterane cy'amashimwe igiterane cyo gushima Imana ku by'Imana yakoze nica Elize tuzaba turimo dushima Imana yamukijije ikamukiza mu buryo bw'umubiri ndetse ikanamugarura no mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha mwinshi Amen. Quetu Talanta TV, home of talents.